Mwaramutse bene data, Yesu nashimwe. Gitondo cyiza. Ni mwene so nanone Ernest Evangeliste ugarutse. Turi mu cyumweru cy'amasengesho. Ni karibu, hawe ikaze mu ijambo ry'Imana kugira ngo tuganire. Uyu munsi tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo dukomeze gusenga Imana dukiranuka. Yeriko iri imbere yacu, amasengesho azayihirika, kabone yewe nubwo warebesha amaso yawe ukabona igihari, nubwo ubona inkuta za Yeriko ariko yamaze guhirima kera. Komeza usenge rero, ugeze mu rushinge, ugeze mu kadomo, umunota wuzure n'isaha yuzure. Yeriko iri imbere yawe, Uwiteka agiye kuyiritura. Reka dusome ijambo ry'Imana mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo, ibice 11 ku murongo wa 30. Twumve icyo Imana ivugana natwe kuri Yeriko ubona imbere yawe. Iyi Yeriko uhora ubona ihari, ukajya gusenga uyihasize, uyisiga mu rugo ukajya gusenga, wava gusenga waza mu rugo ukongera ukayibona. Ese ni Yeriko ya nyayo cyangwa uri kubona Yeriko yenda guhirima? Nguhaye ikaze mu ijambo ry'Imana kugira ngo wumve neza kandi usobanukirwe uburyo Yeriko uri kubona igiye guhirima kubera amasengesho uhora usenga. Komeza rero uzenguruke, ntukuke umutima. Reka dusome ijambo ry'Imana. Urwandiko rwandikiwe Abaheburayo, ibice 11 ku murongo wa 30, haravuga ngo kwizera niko kwatumye inkike z'amabuye z'i Yeriko ziriduka bamaze kuzizenguruka iminsi 7. Turawusubiramo. Kwizera niko kwatumye inkike z'amabuye z'i Yeriko ziriduka bamaze kuzizenguruka iminsi 7. Imana iguha umugisha. Ijambo dusomye harimo kwizera, kwiringira Uwiteka, kutamutera icyizere, gukomeza gusenga. Ariko Bibiliya yise kuzenguruka. Ariko harimo kuzenguruka inshuro ya mbere, hakabamo kuzenguruka inshuro ya kabiri, ukazenguruka inshuro ya gatatu, ukazenguruka inshuro ya kane, ukazenguruka inshuro ya gatanu, ukajya ubona inkuta zigihagaze, ariko mu buryo bw'umwuka Imana yaramaze kuzihirika kugeza wujuje 7. Mwene data ro wari ucitse intege utenebukiwe, ijambo ry'Imana rikugarutsaho muri iki gitondo rikubwira ngo komeza usenge wuzuze 7. Turimo turaganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo dusenge dukiranuka. Inkike z'i Yeriko hari ushinzwe kuziritura, 7 kagiye kuzura. Ndabisobanura mu magambo make nihuta, ntago ndi buze kugusobanurira Abaheburayo abari bo ngo ngusobanurire Nowa Imana yahamagaye ikamubwira kubaza inkuge, akayibaza akamara imyaka 120 yose, kashyiramo abana be barimo uwitwa Shemu wakomotsweho na Batera bakabyara Aburahamu. Uburyo Imana yimuye Aburahamu ikamukura muri gakondo ya se akagenda atazi yajya. Rwandiko rw'Abaheburayo ndarukunda cyane.
ngo nze ngende nkugerere ku mazina y'Abaheburayo bose n'aho bakomoka, yenda tuzabivugaho ubutaha. Uburyo bagambaniwe muri Egiputa ngo bajye babica abana bavuka, Imana ikabahagararaho kuko gukiranuka kwabo kwayinejeje. Bakabwira umwami ngo baribyaza, ngo bajya kwica abana bagasanga bibyaje. Ndagira ngo nkubwire ko iyo ukiranuka ugasenga, Imana irakwimana ikaguhagararaho. Ahubwo ndagira ngo nkubwire gusa ikintu kimwe Yosuwa ayoboye Abisiraheli bakoze bigatuma Uwiteka bishimira akabatabara. Abisiraheli bumviye Uwiteka ku buyobozi bwa Yosuwa, bakora ibyo Uwiteka yababwiye. Gushyira mu bikorwa ikintu Uwiteka yakubwiye kandi ukazinukwa ukanga urunuka icyo yakubujije, ni agafunguzo gafungura kurwanirirwa n'Uwiteka. Ndabisubiramo: gushyira mu bikorwa ibyo Uwiteka yakubwiye ukanga urunuka ibyo yakubujije, ni agafunguzo gakingura ishyirwa mu bikorwa ry'umugambi w'Uwiteka wo kukurinda. Uwiteka yarababwiye ngo abatambyi bahetse isanduku bazinjire muri Yorodani bakandagizemo ikirenge cyabo. Abaha amabwiriza, metero zigomba gusigara hagati yabo n'ubwoko bw'Abisiraheli. Barabyubahiriza, binjira muri Yorodani. Yorodani icikamo, amazi amwe atemba ajya ruguru andi aramanuka. Bambukira ahumutse hatanyerera, niko ijambo ry'Imana rivuga muri Yosuwa. Ariko kandi bakoze ikintu gikomeye nyuma yo kumvira Uwiteka bakajya muri Yorodani nk'uko Uwiteka yababwiye bakabyubahiriza. Bakoze n'ikintu gikomeye cyo kutibagirwa umurimo Uwiteka akoze wo gukamya Yorodani bakambuka, ngo batoramwo ibisate by'amabuye bibuka kujya bashimira Imana yabambukije. Ese ujya wibuka gushimira Imana ibyo imaze gukora, cyangwa uhora usenga uyisaba ko ikora ibishyashya gusa? Iryo naryo ni isomo tuzaganiraho ryitwa kugarurira Uwiteka icyubahiro cye kubw'imirimo aba yagukoreye. Kandi bamaze kwambuka ngo bagera i Gilugali babamba amahema. Bamaze kubamba amahema i Gilugali, iyi ni imirimo bakoze mbere yo kuzenguruka Yeriko. Ngo baravuga ngo twari tumaze igihe tuzerera mu butayu, tuzenguruka tutagira aho twicara n'aho turara, hari ibyo tutabonye umwanya wo gukora. Ngo bongera kwicara hasi bisubiramo, ngo bongera kurya Pasika, barya imitsima idasembuye, bongera kuziririza Pasika. Icyo kinezeza Uwiteka nyuma y'icyo bari bakoze cyo kumwumvira, bakinjira muri Yorodani nk'uko yababwiye, bagakandagirizamo ibirenge, bakambuka, bagatwara ibisate by'amabuye. Bisobanura gutwara ishimwe, ukajya wereka abana n'abuzukuru iby'Imana yakoze. Bamaze kubamba amahema i Gilugali kandi batakiri kuzerera mu butayu, baravuga ngo ni umwanya wo kongera tukaziririza Pasika, barya imitsima idasembuye. Icyubahiro cy'Uwiteka kigaruka muri bo, bibuka uko Uwiteka yanyuzeho akabarokorera i Gosheni akabakiza urupfu. Haleluya! Ijambo ry'Imana riraryoshye bene data. Ngo nuko bakora ikindi kintu gikomeye cyitwa gukebwa. Ngo Yosuwa yongera gukeba Abisiraheli bagiye bavukira mu butayu mwako kajagari. Muri iki gitondo niba ukurikiye ijambo ry'Imana, hari ubwo ibibazo biza ugahura n'akajagari, intambara, imidugararo, bikaba byakwibagiza gukebwa. Akanwa kawe kakaba kadakebwe mu bibazo wagiyemo, kagasakuza, kakitotomba, kagatukana, intoki zawe zigakora ku bidakwiriye. Ariko burya birakwiye ko ujya mu ihema ry'Imana ukicara hasi ukisubiramo. Imana irebye uburyo bisubiyemo bagakeba abatarashoboye gukeberwa mu butayu, uburyo bisubiyemo bakongera kuziririza Pasika. Imana irebye uburyo bayumviye mu kwambuka Yorodani bakubahiriza ibyo yababwiye. Abatambyi bahetse isanduku bagaca muri Yorodani, Yorodani igakama. Imana irebye ukuntu bafite amashimwe, ngo yohereza marayika wayo aza kubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Iki ndagisobanura nihuta. Kubera ingabo z'Uwiteka umugaba bivuze ko hari ingabo z'Uwiteka Imana yari yamaze gushyira muri Yeriko na mbere y'uko bayizenguruka. Haleluya!
marayika rero kwiyereka Yosuwa nyuma y'uko Uwiteka abishimiye akamubwira ngo nawe kwetura inkweto zawe, n'umutambyi burya akeneye kwezwa n'Uwiteka. Ibyo byose rero bimaze gukorwa, umusaruro umaze kugerwaho, kwezwa kumaze kuboneka, kumvira Uwiteka kumaze kuboneka, Imana yajyanye ingabo muri Yeriko. Yeriko Imana irayirangiza. Kuzenguruka karindwi rero kwari ukubahiriza umuhango wo gusenga no kuba imbere y'Imana, ariko Uwiteka Imana yari yamaze kwishimira ubwoko kandi aje kubutabara. Isomo dukura muri aya magambo ni irihe? Zenguruka karindwi bucece udasakuza. Zenguruka biravuga ngo komeza usenge. Wavuye mu rugo ikibazo ugifite, twatangiye kumvira ijambo ikibazo ugifite, wicogora komeza usenge. Hari Imana ije kurangiza ikibazo. Igenzura urebe ko ukiranuka, igenzura urebe ko ucyubaha Imana. Hari aho waguye, reka dufatanye gusenga. Yeriko ufite iwawe mu rugo niyihe, reka dufatanye gusenga. Nubwo ejo wasenze ukabona igihari, uyu munsi tukaba twatangiye gusenga wari ukiyibona, ariko ejo mwene data Imana ivuganiye nawe mu ijambo ryayo ngo kubwo kuyubaha no guca bugufi ukagira kwihana no kongera kwemera gukebwa no gutungana, Imana iravuze ngo ni Imana ije kubana nawe igahangana na Yeriko wari ufite. Uwiteka Mana Nyiringabo, urera kandi urakiranuka, ufite ubutware n'ubushobozi, nta cyakunaniye, nta Yeriko ijya guhagarara imbere ngo bishoboke. Wanesheje urupfu, watsinze byose. Turakwiringiye muri iki gitondo, nkweretse umuntu wese ufite Yeriko azanye imbere yawe muri iri jambo ry'umutsima wa buri munsi, kugira ngo uyimurwanyirize. Yeriko y'ubukene, Yeriko y'amadene, Yeriko y'inzara, Yeriko y'icyangiro, Yeriko y'ubushomeri, Yeriko yo gutsindwa, Yeriko y'ibibazo bitandukanye, Yeriko y'agahinda ko mu mutima, Yeriko yo kwiheba no kwiganyira. Umuntu uje muri iri jambo rya mu gitondo yikoreye Yeriko y'umutwaro w'ibyaha, Yeriko y'umutwaro w'intege nke no gucika intege, turasenze kugira ngo uyu muntu dufatanije gusenga mu ijambo ryawe abone ukuboko kwawe, umuhirikire inkuta z'Yeriko zari zimuzengereje, ukora igitangaza cyawe, umuremera amashimwe. Turagushimiye kuri Imana yabanye natwe kandi ukaba uduhaye umunsi w'umugisha n'amahoro n'umunezero. Icyubahiro n'ikibi cyawe none n'iteka ryose. Yesu urakoze. Amen. Imana ibaha umugisha.